Mwiriwe neza nge muri kumva nitwa Mugiraneza Yves batugiye kuganira ku mateka y'umwami Mutara gatatu Rudahigwa bitoye imanzi umwami wa gatatu Mutara Rudahigwa Charles Leopold yavukiye I Nyanza Rweru rwe 1911 ni mwene Yuhi wa gatanu Musinga na Nyiramavugo Kankazira Egon umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yimitswe ku ngoma ya Governor Voise abyumvikanyeho na Musenyeri Leopold yakozwe itariki 16 Ugushyingo 1931 Semusinga amaze gucirwa I Kampembe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa niwe mwami wabanziriza uwa nyuma mu Rwanda akaba ari we mwami wayobotse imyemerere mishya ya Gikristu yari imaze kogera mu Rwanda umwami Mutara Rudahigwa yimitswe afite imyaka 19 yashatse abagore babiri ukwakira 1933 yashakanye na Nyiramakomari nyuma aramusenda 1942 yashakanye na Rosalie Gicanda umwami Mutara gatatu Rudahigwa yatanze Nyakanga 1959 mu bitaro by'I Bujumbura murakoze kubana nanjye yari incamake y'ubuzima bwa Rudahigwa murakoze cyane ibihe byiza